Yes, reka nongere kwifuriza kugubwa neza amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe nshuti bakundwa mwahisemo kuzajya mwibanira natwe mu makuru ndetse n'ibiganiro bya sport namakuru y'imikino turebera hamwe n'ingingo ziremereye cyane tugenda turebera hamwe ziba zigezwe mu mupira wacu w'u Rwanda hirya no hino mu ma equipe agiye atandukanye by'umwihariko equipe ya Rayon Sport tukaza kuba tubabwira ngo bimeze bite ese ni ya makuru ahari niyo mpamvu umwanya nk'uyu nguyu ugiye kuniza iminota mike ya cyane ugatira gatibe neza rwose ukicara tukaganira ekipe ya Rayon Sport ekipe ya Rayon Sport bimaze kugaragara ko rwose ifite abakunzi batari bake hano ku butaka bw'u Rwanda ndetse no hirya no hino mu badiaspora ndetse nyine nabandi banyarwanda batuye hirya no hino mu mpande z'isi zigiye zitandukanye bakunze kwita abadiaspora nk'ibisanzwe ni ekipe ubona ko buri kantu kose kabayeho cyangwa se nyine iyo hagize ikiba usanga abakunzi b'iyi ekipe bashaka kumenya ngo ese byagenze bite ngo bimeze bite niyo mpamvu umwanya nk'uyu ngutu uje kugira ngo tuganire turebere hamwe ibigezweho muri iyi ekipe ya Rayon Sport by'umwihariko amakuru agendanye n'umutoza Mohamed Wade ubu ekipe ya Rayon Sport iri mu ihurizo rikomeye cyane ese Mohamed Wade turamusezerera dute Ese tumureke yungirize Julien Mete kandi Julien Mete uyamaze kwanzura ko atamushaka. Hari shuwa nyinshi zigeze zitandukanye tugiye kuganiraho ndetse nkubwire na bimwe mu bishobora guta muri danje mbi cyane cyangwa se muri situasiyo itari nziza ekipe ya Rayon Sport igihe yabitandukanye n'umutoza Mohamed Wade ku buryo impande zombi zitabyemeranyijeho neza cyangwa se n'impamvu zombi zabyemeranyaho neza ariko bakazi kuba bakuramo aka erreur kamwe gashobora gutuma Rayon Sport ihura n'ibibazo nk'ibyo Kiyovu Sport irimo byo kwishyura amadeni amwe n'amwe icyo kikaba ari cyo cyatumye Rayon Sport itaratandukana n'umutoza Mohamed Wade ibi byose tujye kubikuvira muzi n'imuzingo na makuru aturuka indani ese bimeze bite nuko kuri kwa makuru ahari teragatebe neza wicare wibuka kandi subscribe dukomeze tubane ushaka kujoininga groupe yacu ya WhatsApp uraca muri description y'iyi nkuru harimo link uyikandeho cyangwa se kuri nimero yacu ya 0792278588 uratwandikira rwose tuhita tugusubiza direct tukaguhereza link ukajoininga groupe yacu ya Verite TV ndetse na Rayon Sport Yes, reka mbere yuko twinjira kuri ibi by'umutoza Mohamed Wade rwose bisa n'ibitangiye gututumba cyane ndetse byanatangiye kugorana. Reka tubanze tukubyira icyo bise Team News. Team News ziri muri ekipe ya Rayon Sport kuri iki cyumweru bafitanye umukino na Police Football Club. Ni umukino ukomeye cyane ngo ni umukino wo gukora comeback. Bahamagariye abakunzi ba Rayon Sport kuza ku kibuga. Na Verite TV reka twongere tubwire abakunzi ba Rayon Sport ko umusanzu wanyu ni ukuza ku kibuga za vuvuzera za ngoma wa murindi ya mashi ya bareyo mugashigikira gikundiro yanyu kugira ngo ikomeze igende neza kandi itsinde Police Football Club nkuko rwose bakomeje kugenda babitangaza mu bihe byagiye bigiye bitandukanye izindi team news zihari wenda turakomeza kugenda tuzigarukaho tubabwira ngo bimeze bite ukuri ko makuru ahari ni ukuhe izindi turaza kuzigarukaho ku musozo w'iyi nkuru reka kujye kuri iyi nkuru nyine ya Mohamed Wade Rayon Sport rero iri mu kibazo yishyizemo ubwo nyine aho kugikemura bizayigora cyangwa se bizayibiza icyo mu buryo bukomeye cyane nyine nyuma yaho bahaye amasezerano umutoza Mohamed Wade yo kuba umutoza mukuru none bakaba bifuza ko yasubira kuba umutoza wungirije byose rero byatangiye mu kwa 2023 ubwo Rayon Sport yatandukanaga n'umunyatunisia ya Meni Zerofani maze ekipe igasigaranwa na Mohamed Wade wari umwungiriza we Wade rero yatoje Rayon Sport kugeza igice kibanza cya championnat kirangiye aho iyi ekipe yasoje ku mwanya wa kane Wade rero wari ugifite amasezerano y'umutoza wungirije ubuyobozi bwa Rayon Sport bwiciranye na Wade bumubwira ko bamwifuza ko aba umutoza mukuru akongererwa amafaranga yahembwaga tubyumvikane neza ntabwo ari Mohamed Wade wegereye Rayon Sport ngo abe umutoza mukuru ahuko ni Rayon Sport yamwegeye ngo naza abe umutoza mukuru Reka nkomeze nkubwira ko rero Wade yagizwe umutoza mukuru ndetse n'umushahara we uva ku $100,000 biba $200,000 by'amadolari ndetse bamwizeza ko agiye gushakirwa umwungiriza we nyuma y'umukino w'umunsi wa 16 wa championnat umukino we wa mbere ahawe amasezerano y'umutoza mukuru wabaye tariki ya 12 mutarama 2024 yatsinzwe Gasogi United bitego 2 ku busa birakaza abakunzi b'Rayon Sport mu buryo bukomeye cyane nyuma y'uyu mukino rero yahise ahagarikwa
abwirwa ko bagiye kuzana umutoza mukuru we agakomeza kuba umutoza wungirije nkuko byahoze. Reka nkwibutse ko mu mpera za mutira 2024 Julien Mete nibwo yageze mu Rwanda aje gutoza ekipe ya Rayon Sports. Kuva yahagera ntabwo yigeze aca iryero uyu mutoza wade bari bamubwiye ko azamwungiriza. Uyu mutoza Julien Mete nawe yatangiriye imikino ye rwose yayihereye mu gikombe cy'amahoro aho yasezereye intare akina igikombe cy'intwara asezererwa na Musanda nyina asezererwa na Musanda na nyine asezererwa na ekipe bari bahanganye muri championnat. Uyu mutoza muri championnat yatsinze Gorilla Football Club nyine mu gikombe cy'intwari yasezerewe na ekipe ya Police Football Club muri championnat yatsinze Gorilla atsinda Marine ndetse n'Amagaju iyo mikino yose akaba yarayitoje wenyine nta assist coach uhari. Ubwo yari abajijwe rero kumwungiriza we yavuze ko atakorana n'umuntu utarigeze amuvugisha kuva yahagera cyangwa ngo abaze nimero ye. Mu magambo yagize ati sinakorana n'umuntu utarigeze umvugisha n'umunsi numwe utarigeze anabaza nimero yanjye ya telefone. Nanjye nararwaye ndwara malaria njya mu bitaro nandikiye mama kubera ko iyo ntamwandikira byari kunshyira mu bibazo niyo yaba arwaye sinkeka ko yapfuye. Amakuru rero aturuka hafi cyangwa se mu bantu ba hafi nyine hariya indani ya Wade hafi ya Wade rwose avuga ko adakozwa ibyo kuza kuba umutoza wungirije kandi afite amasezerano y'umutoza mukuru. Ikindi kibazo ngo gihari nuko Rayon Sports yaganirije Wade imubwira ko abashaka ngo bashaka kumugabanyiriza umushahara agasubira ku $1,000 ndetse akaba n'umutoza wungirije ariko ngo nabyo akaba atabikozwa. Andi makuru rero agira kuri Verite TV yizewe cyangwa se Verite TV twaje kuba tumenya ngo nuko uyu mutoza w'umunyamorutaniya arimo ateganya gukora ikiganiro n'itangazamakuru ngo agasobanura ibintu byose ko bimeze. Witwa Mohamed Wade ku giti cye ngaraza gukoresha ikiganiro n'itangazamakuru ikiganiro gikomeye cyane. Mohamed Wade ngaraza kumena umuceri ngaraza kuvuga ibintu bidasanzwe muri press conference ya Mohamed Wade araza kuvuga ibintu bidasanzwe. Ese niki agiye kumena umuceri? Ese Mohamed Wade agiye gutangaza iki? Agiye gutangaza iki? Biteye amatsiko cyane ndetse nibyo gutekerezwaho. Rayon Sports yararebye guhita yirukana Mohamed Wade iravuga iti FIFA yaduhana nta kabuza. Itekereza kuba yamuhambiriza ikamugabanyiriza umushahara avuga ati nanubundi naturega muri FIFA baraza kuduhana. Ibyiza reka twicerane tuganire uburyo umutoza wungirije tumushyire ku $1,000 ubundi ibintu bigende neza. Julien Mete ni yanga dore ko yavuze ko umusimbura we nyamaze nubwo amakuru ahari avuga ko ngo Mohamed Wade ngo bamureka akungiriza Julien Mete ariko rwose uyu mutoza Julien Mete we yitangarije ko umusimbura we akiri mu Bufaransa karacyari mu Bufaransa umusi umwungiriza we akamusimbura wa Mohamed Wade. Rayon Sports igatekereza se Mohamed Wade tumumanure muri Rayon Sports Women Football Club cyangwa se muri Rayon Sports y'abato. Ibyo byose bikabihurizo bakabona Mohamed Wade rwose ashobora kutabyemera kuko afite amasezerano y'umutoza mukuru. Kuko ngo nanizishe isaha ashaka ngo yabarega kuko ngo bamuzaniyeho umutoza mukuru kandi nawe afite amasezerano y'umutoza mukuru. Ibyo bishatse kuvuga ngo Rayon Sports yabifite abatoza bakuru babiri. So nibyo gutekerezwaho n'abanyamategeko bagiye batandukanye b'iyi ekipe ndetse bikaza kuba bitangazwa ngo byagenze gute. Turi hano twe kugira ngo tubatangarize ibyabaye ndetse n'ibihari izindi team news rwose ibyo twavuga n'abakinnyi biro biravugwa ko rwose nabo bashobora kuba batanguha amafaranga muri iyi ekipe. Twababwiye ni Petit Score ndetse na Tuyisenge Arisene rwatubyaduri yatanzwe $30,000 asaga hafi $35 million z'amafaranga y'u Rwanda cyangwa se n'6 bitewe naho rwose isoko ryivunjisha rigeze. Ngutyo bimeze nyuraza kunyemerera tugaruke andi bakuru ari buze kubagezweho mu kandi hanya kari imbere. Ndabashimiye cyane cyumweru cyagira gukomeza kugenda neza nukomeza kubana natwe ndetse wakanze subscribe. Ndabashimiye.